turaho tumeze neza kuri njyewe ni ibintu byiza cyane kandi ni ibintu nishimira cyane kuko ni kimwe mu byo tugomba guteza imbere kandi usibye nibyo ni ibintu bitubereye biratubera cyane sinzi impamvu tutabikoresha yes batakoze ni wowe ubyara abagabo babiri abasore babiri kuri ubu ngubu nabo bameze neza navuga mu gice cy'imyitagaduro nawe ukabonye nibo ibyo bisobanura ko urugo rwose ruri mu myitagaduro umwe ni umuhanzi undi ni umunyarwenya kina byinshi nawe ukina amafilimi bigarukeho mu by'ukuri si babiri gusa nuko babiri ari bo muzi gusa bari mu Rwanda ariko muri rusange navuga ko urugo rwanjye rwose kuva ku mfura yacu kugera ku muhererezi wacu abana uko ari batandatu bose n'abandi muzagenda mubabona muzagenda mubamenya ariko ubwo wenda bo babiri umbajije kuko ari bo muzi ya numva ari byiza cyane gihari nuko ata yumara fasha ari mara fasha Sintex mu muziki ubigize muri hano bo navuga yuko niho byahereye byahereye kuri jyewe bikurikizaho atha bikurikizaho na nyirubwite ariko muri rusange tugiye kubivuga buriya nyirubwite ubwe ni ufitemo uruhare runini kuko icya mbere arabikunda icya kabiri icyo yarakeneye gusa ni uburyo bwo kumufasha kugira ngo abigereho so ari jyewe ari atha umuryango wose uramufasha muri rusange ariko nundi yaramaze igihe kinini yikorana umuziki wenyine atafashwa nabo kandi babirimo ya Sintex yatangiye kera ariko hari ukuntu burya umubyeyi avugana n'umwana nageragezaga kumubwira cyane ndamubwira nti wowe buretse igihe cyawe ntikiragera ubu nkubwiye ko Sintex afite indirimbo zirenga 40 ntabwo ushobora kubyemera ariko ni ukuvuga ngo igihe cye cyari kigeze cy'uko noneho atangira ku navuga kugira ngo yigaragaze n'abandi bose bamumenye ariko rero ni byinshi yashoboye gukora kandi ni n'umwana wumvira cyane naramubwiye nti uramenye utagerageza kwishyiraho utaragera banza wore igihe nikigera nzakubwira ko cyageze so bo nabiretse kera hashize igihe ariko ndibaza ko nishobora guhindura ubundi buryo nkazisobanura mu bundi buryo ya kuko kiriya gihe yari translating ariko iyi ngiyi ishobora kuba dubbing so dubbing ni acting ni ibintu bibiri bitandukanye kimwe nk'uko nahitamo nkavuga nokereka mbyihorere burundu ariko na nshatse kuko nabikoraga ari n'umwuga nakwita ko ari n'umwuga nifashishaga nshatse nakongera nkabisubiramo kuko nta cyambuza ntabwo ari ikintu kinanira ko ni nange wabitangiye ni nk'uko nanabikomeza kandi numva yuko nanabikomeje nta n'icyo byabitwaye n'umwuga batangiye ariko kuri ubu ngubu bagenzi be bakina filime bavuga ko ari umwuga ubangiriza kubera ko ngo bituma filime zabo zitarebwa kandi uvuga ko uzanongera ukabikora urumva utabugiye kugambanira n'ubundi abakina filime bagenzi babo no niyo mpamvu nakubwiye ngo nabikora mu bundi buryo dubbing ngiye kujya muri dubbing urumva yuko bisaba rights nzi uburyo bigomba gukorwamo ntabwo nshobora gutinyuka gupfa kudabinga filime y'umuntu naramaze gusobanukirwa yuko icyo nakoraga mbere kitari cyo field yari hari ntabwo nta nubwo yanatwemereraga yuko tugira naho tugera kugira ngo ube wavugana na Steven Spielberg for example ariko ubu ngubu field zihari Steven Spielberg cyangwa se Harry Harris cyangwa se Jeff Cameron cyangwa se n'undi producer uwo ari we ubu ngubu umuntu yamugeraho akabimubwira kandi ubu ngubu bisigaye binoroshye